Wiriwe ute sha Jori? Amasomo ku ishuri byagenze neza, ntabwo yigeze wongera ngo utere urusaku? Mwiriwe papa, ni ukuri uyu munsi byiriwe neza, nta nubwo nigeze nsakuza mu ishuri. Ahubwo ngufitiye agashya k'ibintu nshaka kukubwira, papa. Oh, byiza cyane. Nese Jori, ni ibiki ushaka kumbwira ngo numve? Papa, reka tugende ndakubwira turi mu nzira, ndi kumva naniwe kandi ndanashonje cyane. Ngaho njira, va mu modoka tugende. Niko se sha Jori, ngaho mbwira nicyo ushaka kumbwira kare. Papa, nakundanye na mukobwa w'umuturanyi, ni ukuri nibyo nifuza kukubwira. Uzi n'ikindi Jori? Uriya ni mushiki wawe, ahubwo uramenye ntubibwire mama wawe. Wihangane umbikire ibanga pe. Ntacyo papa, ntacyo bitwaye. Gusa mfite n'undi nakunze, wa wundi w'umuturanyi utuye hepfo y'urugo, bamwita Josiane. Yewe sha Jori, uriya nawe ni mushiki wawe. Papa, naho se Muhoza we nawe ntiyaba ari mushiki wanjye? Yego sha Jori, bose ni bashiki wawe, gusa umubikire ibanga ntubibwire mama wawe. Papa, ni ukuri ndi kumva mbabaye pe. Joriji mwana wanjye, wiriwe ute se uyu munsi? Amasomo yagenze neza? Mama, niriwe neza, ariko rwose uyu munsi narakaye pe. Warakajwe se n'iki mwana wanjye? Ngaho mbwira numve. Mama, nyuma yo gukundana n'abakobwa 8 bose nasanze ari bashiki banjye. None se sha Jori, ushatse kuvuga iki? Abakobwa 8 bose ni bashiki bawe gute? Mama, nahereye ku mukobwa wa mbere mubwira papa, papa aravuga ngo ni mushiki wanjye, mubwira uwa kabiri arambwira ngo ni mushiki wanjye, mubwira uwa gatatu arambwira ngo ni mushiki wanjye, ndamubwira ndinda ngeza ku mukobwa wa 8, bose ambwira ngo ni bashiki banjye. Mama, gusa papa yambwiye ngo simbikubwiye, ubigire ibanga nawe. Humura nta kundi mwana wanjye. Papa yashatse abagore 8, n'ubundi nawe wari ugiye gushaka abagore 8, ntacyo ndakugirira ibanga, ni ukuri. Ndagusabye kanda subscribe, kore like na share, tange na comment. Niba ukunda video za Joriji uzajya uzibona buri gihe uko dushyizeho. Murakoze.